Reka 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 mwana, zihorere. Amasaha twavugana ibyo mwabwiye, ibyo mwakoze twabikoze mwana. Guys, merci. Twakumvikanye. Okay. Nkuko mubona icyadutoranyije hano, nkuko mwese mubizi, boyfriend wanjye Alex ararwaye. Kandi icyo dusabwa ni iki, batwatse amafaranga menshi kwa muganga. Kandi nta bundi buryo bundi twayabonamo. Nkuko mubizi kwa Alex ntago bashyize cyane ku buryo nyine bamwishyura amafaranga. So njye nari ntekereje tugende mu rugo kuko papa afite birthday, twagenda tukiba nyine mu gihe ari kuyikora. Yesu. Tukabona ayo twishyura. Warubuze gute? Twagenda tukiba amafaranga ya papa muri birthday kugira ngo tubone uko tuguvuza. Ibyo bintu ntabwo bishoboka. Bose okay. Watekereje ubona ko inzira yawe gufa ari ukwiba, nubwo wenda ndwaye ariko ntabwo ari ibintu biri grave ku buryo nyine mbona twakwiba. N'ahandi dufite twayakura. Ikintu cyonyine cyatuma tubona amafaranga. Impamvu si kwiba, icya mbere urabizi papa wawe, urabizi ukuntu papa wawe arinzwe ibiki n'ibiki hari iwanyu. Birakunda ko ushobora kwiba hari iwanyu, birakunda gute? Njyewe mfite uburyo nabigenzamo fatikanyije na Merci hariya yaza akaduha point bijyanye n'ibyo ngibyo tukumva uko twabigenza. Nyine tukagerageza kubona amafaranga kuko urarwaye cyane nawe twakureka gutyo. That would be good. Kwiba. Good idea. Nibyo. I support her. Oya twe twabwiye na Merci yari yambwiye ko iwe yatwereka uburyo ki yadufasha muri ibyo. Nawe reka tumuhe ijambo nawe atubwire ukuntu ibintu byagenda kugira ngo tubone amafaranga. Nzavuge niba wabyemeye. Turumvikana nyine ko nicyo cyatumye niba mwabyemeye. Gusa wenda ikintu gitunguranye aho ibaze, nubwo wenda ndwaye ariko amafaranga yo kwiba ntabwo wawe nayivuze so gakera. Numva ko atari igitekerezo cyiza. Ukira wakira. Twashaka indi nzira. None n'ikindi kigitekereza papa uramuzi sibyo? Ntumuzi se? Papa we ni iyihe nzira uri kandi afite abantu benshi kutubona byakoroha. Ni iyihe nzira uri bukoreshe? Even if ariko 22 miliyoni zakuvuza uzi ko ari byo badusabye kandi ugakira. Oya basi ni iki kindi dutekereza ko twakora? Turi abashomeri nta kazi dufite. Ninde ufite akazi hano? Toni niwe wenyine ufite akazi. Akazi afite ni kuri bukeka ko harivamo 22 miliyoni 22. Twakiba undi muntu ariko ntabwo twakiba umuntu ukomeye kuri niko wenyine ufite amafaranga. Ni ufite amafaranga. Nta wundi muntu twakiba ngo tubone ayo mafaranga. Wenda umva ukuntu babipanze wenda biri bugende. Reka twumve nimba Merci afite ariko yapanze atubwire tumve. Ariko wagiye yangeje igitekerezo ubujanja bwanjye mbasha kwipanga, ariko bisaba ko twemeranya ko twese tubijyamo, kubera ko hano ikosa ryose twakora hashobora kugwamo umuntu, kuko nta kuntu wambwira ngo turiba 22 miliyoni umukino umeze kuriya ntituzi naho yazikuye. None ni 22 miliyoni. Nizo zonyine sizo basabye kugira ngo 22 miliyoni. Ariko kwiba twagomba kwiba kuko papa wuriye wa munsi ntazaba arinzwe kuko ahora arinzwe cyane. Azaba ari bize no gutegura birthday yiwe. Harya ngo afite birthday papa tomorrow. Kwiba ko hariya aho uzakora. None se ko kugera iwabo ahubwo tuzogenda kuri tuzagenda abagiye muri birthday. Tuzagenda n'inshuti z'uyu kubera papa we afite birthday. Of course. Alex hari uburyo yabiteguyemo guhera uburyo bitazagwamo injiji. Hari ukuntu nabipanze kubera ko azaba ari ku itariki 22. Ku itariki 22 ubwo biraba byiza ko twese turebe n'umupango kugira ngo bize kutworohera. Sibyo? Azaba ari ku itariki 22. Sibyo? Itariki 22 azaba ari kuwa gatandatu. Haba hari isoko. Hanyuma nabipanzemo kugira ngo bizatworohere. Kubera ko azaba ari kuri anniversaire ya papa wawe, hazaba hari abantu benshi. Tugomba kugenda nk'abagiye muri anniversaire. Tuzitwaza ibikapu tugasa nabo. Yes. Tuzitwaza ibikapu bibiri. Kimwe kizaba kirimo ibintu bya emergency. Kuri natekereje. Kuko ashobora gukomerekera mu nzira, birasaba ko tumuvuza. Ikindi kizaba kirimo amafaranga ya fake. Muri kubyumva? Yo gutanga gift. Tuzabitwara gutya, azaba ari amafaranga ya fake. Tuzahindura igikapu, dufata amafaranga mazima twasige fake. That's better. Kuri natekereje. You good smart. Yeah. Aho ikintu njye nibazaho, urabizi ko hari kuri gate baracekinga. Birakunda ko amafaranga amafaranga uzatwara igikapu kubera y'umwana ntabwo bamucekinga we n'umwana waho ntabwo bajya mucekinga. Yes. Azahinjiza n'ubundi nk'ibisanzwe tuzabimuha tubisange ibyago muri make. Hanyuma ikindi hari uburyo tugomba kugendamo n'uburyo tugomba gusohokamo dufite ibikapu. Hari uburyo tugomba kugendamo n'uburyo tugomba gusohokamo. Sinzi nawe muri kubyumva. Rero kugira ngo bize koroha muregera hano tuze mwereke map y'ukuntu ahantu hameze kugira ngo bize koroha. Hano ni mu rugo kwa Manda. Ni mu rugo kwa Manda. Ino ni polisi. Murabibona hano ni kuri polisi. Kuri polisi ntabwo hacanye igikapu uri kwirukanswa ngo bareke kugufata. Ahantu tuzafatira feri yana ahantu tuzahurira ni kuri kino kizu. Niba mukizi ni ikizu kiri hariya hirya ku gahanda ko kwa Chief umanutse. Nta hantu muzi hari ikizu kitaruzura. Ya kirahari cabomaguritse behind iwabo wa Amanda gato uciye nyine uruhande rw'inyuma inyuma kwa Amanda niho tuzahurira. Ntabwo tuzaca inunzi mu nyumvi, ntabwo tuzaca inunzira kuri polisi. Tuzagenda icyarimwe. Njyewe muzansangayo mu kizu cyangwa mu kizu cyangwa uzagera muri anniversaire muzansangayo kugira ngo tumenye ko umutekano umeze, ko mushobora kuza mugatungurwa n'ibyo muhasanze, ariko muzansangayo mbategereje. Muri kumva? Ubwo muzagenda uko muri batanu. Ni ukugenda mwambaye neza nk'abagiye muri anniversaire, nta kugenda mwambaye nk'abajura, ni ukugenda mwambaye neza bisanzwe. Sibyo? Ariko byumvikana. Ariko gakwiba hariya naho umenye ko hari amakamera. Kamera zihari ni zine, si wamwe muri zine. Hariyo mu cyumba cy'iwabo, hariyo muri salo, hari no kuri reception, hari n'indi yo ku gipangu. Ni izo ngizo zine. Izo zine muzazibira muzabwishe. Muzaba mwambaye utubanda nta muzabamenye, muzasohoka nyine mwihuta. Bose bazaba batangiye kunywa. Ari abarinzi. Kugendera hamwe cyangwa mu kwikwiba. Ukuntu napanze kubera ko harimo diske byanga byakunda muzagenda muri babiri babiri. Cyangwa tubene nk'abataziranye ariko puca rimwe. Oya muzagenda nk'inshuti zanjye. Muzagenda nk'inshuti zanjye ngiye bisanzwe. Tuzagenda nk'inshuti ze. Zamanda bisanzwe. Gusa wenda abarinzi bari abenshi hano. Ikintu kigoye hano hari amakamera bazadufata twinjira. Nta kibazo ariko ntabwo azafata musohoka. Ntabwo azadufata musohoka. Kandi urumva hazaba hari abantu benshi. Hazaba hari abantu benshi cyane, benshi cyane. Uriya ni umugabo w'umukire. Hazaba hari abantu benshi cyane. Ngira ngo nari miseri ushize muri ayo. Hari abantu benshi cyane. Ariko ibintu birimo risk. Birimo risk n'ubundi wese utekereza ko n'ubundi uwo turi kuvuza nawe afite risk. Ushaka kuvuza. Tutabikoze nubwo ari kwiyakora. Ahubwo Alex ikintu wenda ncange kubaza mwabitekerejeho neza kuko ugereranyije urabona polisi iregereye. Tugereranyije ku buryo umwana ushobora gufata dusohoka iwabo sinibusha ko badashobora guhamagara polisi. Ni ukuvuga ngo ngaba iyi nzira ya polisi ntabwo tuzayica. Uno mugabo nashatse amakuru yiwe papa wa Amanda. Afite abarinzi bahagije. Ntabwo ashobora guhamagara polisi amasaha 24 atarashira. Ngo tufite kingana n'amasaha 24. Kuba ni ukuvuga ngo azamenya ko twibye haciyeho byibura isaha imwe dusohotsemo. Nibwo azadukurikiza abantu. Hanyuma atwohereza abantu bishoboka benshi kubera ko ari amafaranga ntabwo natwe tuzi ahanyura. Miliyoni 20 na zingahe zigeze amakuru ageze muri leta bashobora kumukurikirana bitewe n'ayo mafaranga ni menshi. Ikizi cy'icyo gifone cye cyakije ubundi. Ako si Alex. Yanjye. Ngira ngo muri kubyumva. Ukuntu muzagenda. Amanda uzasohokana na Tony. Amanda. Muri kumva? Amanda uzasohokana na Tony. Nimwe muzaca uvuga ngo twese turi guhuriramo hano. Wowe muzaca muri kano Rwanda k'igitaka. Urabona igisohoka igipangu cy'iwanyu. Nje ndi kumwe n'uriya. Uzaba amperekeje. Muzamusohotse muri guhunga duhurira hano. Ni ukugira ngo ducanganye abarinzi. Bamwe bazakurikira Amanda nawe. Bazaca nganda kigito. Muri karagahera gace kuri cya kigo cya primaire muzahita mukizenguruka. Yeah, ni ibintu biri simple. Ni ibintu biri simple. It's simple to you. Yeah. Ni iwacu ariko nanjye bamfashe. Ntabwo nanjye byangwa neza. So tugomba kubikora twese turi inshuti. Birumvikana nanjye mbaye mfite boyfriend nabikora. Ntabwo turabana. Gusa njye numvaga aho kuvuga ngo sheri wanjye abure ubuzima ahubwo njye twajyana kubera ko ibintu biri muri isi. Tuzajyana abantu. Ni ukuvuga ngo impamvu ndi kwanga ko mujyana hashobora kuzamo amarangamutima kandi muzanamo amarangamutima hano ni ukuri azaba ikibazo. Nta marangamutima agomba kuzamo hano, niyo mpamvu uzajyana na Sandra. Nanjye njyane nawe uzaca, nabwiye ko muzaca kuri ka gahanda k'umutaka k'ibitaka karebana neza n'igipangu cy'iwabo, muhite muca ku kigo cya Higgs kiriya cya primaire, muzahita mukizenguruka, muzaca inyuma nyine hari ahantu hari agashyamba niko muzanyuramo, muhite muza hano muzansanga. Njyewe nande? Ni n'Amanda gusa. Siri kuri aba babiri. Yes, wewe n'uyu nguyu. Sinzi niba uzi yari kwa chief. Kwa chief ndahazi. Kariya kayira ko kwa chief. I know there. Urahibuka Alex? Reba hano uciye inyuma. Sandra azahawe, Sandra. N'umuzasimbukiye ku gipangu. Hariya kwa chief. Ikibazo Sandra nta nubwo azi kwiruka. Ikibazo ni amafaranga. Uzagerageza rata. Ese wowe umugwayi na Sandra icyo dushaka ni amafaranga. Uzi kwiruka. Njye ndarwaye ariko sindaremba ku buryo nananirwa ku Sandra ndabizi ko atazi. Sawa turakuzi rero. Sawa ariko aha ngaha mumenye ko mugomba kuba muri ku gihe. Iyo umwanzi buri gihe iyo umwanzi umuhaye umwanya wo gutekereza, iyo adakandagiye mu kirenge nk'icyo urimo akandagira imbere yawe. Ni ukuvuga ngo ikintu tugomba gukora tugomba kubasigaho nibura iminota myinshi mu gutekereza. Muri kunyura? Ariko birumvikana kuko twebwe tuzaba turi icyo twakoze, bariya bo bazabwirwa icyo twebwe tuzi. Bo baraba bakiri gutekereza, mwe mugomba gukora ibintu byihuse cyane nta gutinda mu nzira. Saa 2 saa 3:30 z'ijoro muzasohokamo hariya saa 2:30 saa 3:30 niyo mufite isaha imwe yonyine yo kuba mugeze hano. Ese icyo gihe ibirori bizaba bigikomeje? Ibirori niho bizaba bigeze hano. Nyine niho bizaba biryoshye. Hanyuma none se Amanda asohotse ibirori bitararangira za papa we abarinzi ntago bamu. Amanda nta yandi mahitamo afite uretse gusohokamo kugira ngo ibibazo bitaza kuba ari byinshi, kugira ngo bivuga ngo bazahugira ku mwana wabo batekereza aho ari ntibatekereze uko amafaranga yaje. Ubu ni umwanya tuba turi gufata turi gutekereza icyo gukora, bari gutekereza aho Amanda ari mu gihe twebwe turi gupanga indi step ya kabiri. None se ifaranga ukuntu muzuzuza azoza hamwe n'aba bacangwe ingingo y'amafaranga sasa. Jimmy niwe muzahereza ibikapu kari bibiri, kizaba ari igikapu kimwe. Igikapu kimwe kirahagije kugira ngo uriya mafaranga nicyo muzitwaza. Icya kabiri kizaba ari icya emergency. Murakumva? Wowe uzaca mu isoko neza, uzaca mu isoko haba harimo akavuyo bano kubera ko bazaba bakurikiwe, abantu benshi bazaba bari mu kirori. Niba hari abarinzi benshi bazaba bakurikira, ni abarinzi batarenze 5, kandi niba ari 5 babiri bazigabanya babiri babiri, uwo uzakurikirwa n'umwe cyangwa babiri gusa. Uzace mu isoko, nuca mu isoko nta muntu uzari kariya kavuyo ko mu isoko ntabwo bashobora kubona. Uzamenye ko kugende buhoro buhoro, ni hafi isoko ryo riregeranye, dore ngaha isoko riri. Ariko Jimmy ndamuzi ikintu kimwe. Jimmy azararanganya amaso cyane bashaka kumufata. Ajya arangara. We ntazabaseriye. Ntabwo umwana ndoro. Man. Azi ko afite ikintu. Jimmy ndamuzi pe. Idiri arimo. Ngira ngo mwabyumvise. Nanjye bose. Gahunda. Sinjya mbaseriye. Ndabona. Gahunda nuko imeze. Akazi ni akazi. Gahunda nuko imeze. Dufite isaha imwe yonyine mu nzira. Nimurenze isaha imwe nta kintu mbijeje. Icya kabiri murabizi ko tujya dupanga imishinga myinshi ntayibapangira. Ikintu kiri hano kugira ngo mukimenye neza, nimujya no kwiba niba mugiye no muri notiri mukijyane mu mutima, nta plan B ihari. Bantu nakumva biza bo na plan B afite. Ibintu ntabwo bibana se. Okay, nubwo wenda turi kwifata nk'ibintu byoroshye ariko ibintu birakomeye. That's true, better. Ugereranyije ari amafaranga ni menshi kandi turashaka gutegura ko uburyo turi kubikora ko mu isaha imwe dushaka kuba twageze ahantu twese duteganya ntibibe uko turi kubiteganya. Ni ukuvuga ngo ukuntu bimeze nta yandi mahitamo dufite. Plan B ikunze gutera abantu kwirara. Hano nta plan B ihari. Mubikore uko twabivuze. Isaha imwe yonyine nimuhagera isaha imwe aribwo igishira turahava neza nta muntu ugize ikibazo. Ariko kubera mistake nto muri gukora. Mistake nto iri gukora irateza ibibazo bigera muri bitatu. Iradindiza umwanya, ndikumva iratuma ba adversaire bitekerezaho bakamenya icyo bari gukora. Iratuma na se wa Amanda afata indi myanzuro. Urumva ko tugomba kubasigaho iminota mu gutekereza kugira ngo baza kwitekerezaho twamaze kugenda ibintu byarangiye. Kugira ngo umupangu uroroshye cyane. Ari kabisa. Situbyumvikanye kabisa. Kandi nta Amanda nawe uramuzi uburyo aza yenda yikora. Kandi biracamo nk'umura. Twawumenye ariko ntitwaba tuvuga nawe ugiye kugira Amanda. Hano ni igihe, igihe nicyo tukuganira. Mama, ndikuribwa. Ariko muzana amasaha Ntabwo ari ahubwo harabura iminota 5 yonyine ku masaha yo kugenda. Jimmy ntaraza. Jimmy ntaraza. Jimmy yaragiye. Jimmy waciye mu isoko wenyine. Ariko njye ndetse amafaranga yose Jimmy ntabwo Jimmy ndanamubona ko atari na seri. Jimmy ntabwo ari seri. Jimmy ari amafaranga. Oya buriya nawe bamwirukanka nyine. Alex wivuga amagambo menshi utakomeza kuvuga. None ibi byose bitubeho umurezi nangiza nawe umuceceke muhumure nta muntu n'umwe uri butuzemo. Ubura aho ngaho nta uri butuzemo. Jimmy yabaye ikibazo. Alex komeza kuvuga amagambo menshi tujya kurwara. Hey. Ibintu byari byoroshye kugenda mugafata amafaranga. Asibye uguye byoroha w'ibi iyo uze se nawe tukajyana. Muhumure. Jimmy araza mu mwanya. Telefone twari twazisize. Araza mu mwanya. Hagiye umuntu ucana telefone, hagiye umuntu ukora ikosa ryo gucana telefone. Cyangwa ni Jimmy uhamagara. Jeez. Banza uhaguruke umuntu wo kujya gufata. Mama, wasuye inyuma ukazana amafaranga. Oh my God, yabaye Yabaye gute? Yabaye gute? Mama, mwadufashije. Mani, Mwana mumushire hasi tu. mbese ibikapu mani. Yabaye gute? Jimmy yabaye gute? Jimmy, Mbese Jimmy. Meze bite mwana? Kuzana amafaranga. Jimmy yabaye gute? Jimmy, Jimmy, byagenze gute? mani bamu. Jimmy, kandi twavuganye ko ibintu nta muntu uzabigurira. Jimmy, Mani, Jimmy, meze bite? cyo mani gwavunitse. Mani gwavunitse wowe wigukoraho. Jimmy, Kuko numva ari njyewe. meze bite Jimmy? twavunitse gute? Ngo tumujyane kwa muganga. Kwa muganga. Mva mani. Jimmy, We nta mafaranga. wavuze nk'umugabo. Zagenze bite? Navuga nk'umugabo we ntabwo kubona ibya. Mwana twese twababaye. Mani Vuga neza. Bamvunye. Jimmy, Jimmy, meze bite mwana? Vuga. Jimmy, Jimmy byagenze gute? twese twahumiye. Wavuze nk'umugabo. dore biscuit. Meze bite? Okay, basi kubera ko amasaha agiye. Amanda na Alex mufate amafaranga tugende. Jimmy, Tambuke mufate amafaranga tugende. Jimmy, Alex nawe ararwaye, wese arabishobora. Oya. Ya. This is the one. Eh? Ngo? What? Jeez. Hasi Tumubwire hariya. Heho. Turapfuye rero. Bahagose. Bahagose. Ubu turabikora gute? Nari mbizi ko bibaho. Byibuze tuvugire hasi gake twumve byibuze icyo mwese ari gutekereza kuko nta kindi kintu dufite gukora kandi nta ngewe buri sinzi mbese nta yindi plan dufite basi twumve icyo mwese ari gutekereza. Ariko dupanga 22,000,000 zagombaga kujya mu gikapu kimwe. So yes, numva impamvu byafashe n'igikapu cya kabiri. Icyo ngicyo ntarumva kandi cyari gihagije, ariko byafashe igikapu cya kabiri amafaranga aruzura. Ikintu That's true. Uzikaribye. Jimmy, ni gute 22,000,000 zajya mu bikapu bibiri zikuzura? Ikintu cyari muteye ni irari Jimmy kuva kera. Irari ryagize wowe. Irari ni none se twagukwiye igikapu kimwe uzana na bibiri ni irari ryabiguteye. Jimmy tubwize. None dore ibintu biguteje. Reka imfana. Jimmy nasobanura. Jimmy, kakubwira akantu kawe. Umuryango w'ikinyoma uragutse ku bantu bose, ariko amaherezo yayo aba ari mabi. Uw'ukuri urafunganye, ni bake bawunyuramo, ariko amaherezo yayo aba ari mazima. So please tubwire uko byagenze mu nzira, kuko ibintu twapanze byari byoroshye ku buryo gahunda ujya gufata amafaranga ugaca mu isoko ukagera hano. Tubwire icyagutindije mu nzira tukimenye, kuko bitabaye ibyo ngibyo njye simbona ibisosi. Navugisha ukuri nyine. Guruka mwana. Byagenze gute? Uzose ukuri mwamuvuga. Amafaranga ntayo. Ntabwo ari ayandi, ntabwo ariyo munsi, amafaranga ararenga 100,000,000. Arembizi. Noneho turapfuye baratwica. 100,000,000 z'umukino. Nagenda usanga ibikapu bibiri ibyo nazanye. Kandi twari twemeranyije 22,000,000. Ubu tugiye kuzirira ari ryawe. Ese amafaranga yawe yajyanye? Hanyuma ukeneye inyungu zanyu mwenyine gusa, mwenyine mwembi gusa. Twari dufite deal gusa ya 22,000,000. Ayo yandi ntayo twari. Nta nyungu zacu. None twari dufite gufasha inshuti yacu. Guys! Muri kubona aka kanya ariko ko gutongana. Muri kureba ukuntu yabaye. Muyoboye ko uyu nguyu Alex naho arwaye. Mwese tugashaka icyakorwa nk'abantu bazima. Ibintu by'intonganya, izo nyungu ziri kuvuga ni izihe nyungu twe dushaka, izo nyungu ushaka twe tudashaka ni izihe, cyangwa izo dushaka wowe udashaka ni izihe. Plan yari Alex, kugira tuvuze Alex. Plan ntabwo yari wowe n'izindi nyungu zawe tutazi, kandi yari kubitubwira. Come on man. Nari kuyazana. Messi yapangana kujya kuyazana. 100,000,000. Twe tutarakira ikibazo cy'amafaranga 22,000,000. Hey. Hey. Ubu wavunitse narwo turavamo cyagenze n'ayo mafaranga y'umukiruzanye. Ikintu ndi gutekereza Amanda, papa wawe akora akahe kazi kugira ngo yinjize amafaranga angana kuriya? Kubera ko dufasha kubyumva kugira ngo tubone aho twamutegera niba haboneka, kuko ubu nta mahirwe dufite. Ubu iki nicyo kintu twakagombye kuba turi kubaza aya masaha. Exactly. Dukeneye utuntu duto duto kugira ngo tubone inzira, bitabaye ibyo ngibyo ntabwo twavana. Bakaza kora ntabwo nkazi. Niba utazi akazi papa bakora, byanga byakunda amafaranga ashobora kuba yinjiye mu buryo butumvikana cyangwa butemewe n'amategeko. Ntabwo mbizi ko agenda kuyazana, ntabwo yangisha inama akambwira ko iki. Nibwo mushaka uburyo tuva hano hantu ngere rwose ndumva stress. Ariko se ubundi turiga hejuru y'aho ise wa Amanda akura amafaranga. Ese ubundi ikintu ni gute udashobora kubuza akura amafaranga? Niba kuko akora akazi yinjiza amafaranga, ni gute yaba utahazi? Ni gute yaba atahazi? Ushaka ducisha amafaranga, ushaka ko tubimenye, nta yandi turi bwibe ntari. Tim ntabwo mbizi, nababwije ukuri kwanjye kose. Si undi uriya ko ari gusinzira kandi ariko atuma ibibazo. Ntabwo ari gusinzira. Acitse intege. Byanga byakunda. Ndasubiza amaso. Byanga byakunda. Mwegere rwanda n'ukuntu adasinzira, kubera ko nasinzira hano araba Jimmy. Jimmy kanguka. Mani ntabwo ibintu byose bizahora ari imikino wagiye ureka wowe. Yakonje. Jimmy. Jimmy. Uri heza yanjye atari ya Jimmy please. Jimmy. Jimmy turagenda ndetse tugusige hehe? Turi inshuti Jimmy. Man guys. Jimmy we. Jimmy. Guys ko umuntu ari gupfa kandi wowe watuzanye muri ibi bintu. Umuntu ari gupfa kandi uri kumwitaho. Jimmy please. Jimmy. Jimmy gira icyo uvuga. Jimmy no ntabwo wasika. No. Jimmy no please. Jimmy. No please Jimmy. Guys, no. No.